Inyabihu kimwe n'ahandi hose mu gihugu imirimo y'ubuhinzi irarimbanije imvura y'umuhindire kugwa abahinzi bari kwiteganyiriza iminsi mibi aka karere kashegiswe n'ibiza by'imvura mu minsi yashize maze bikangiza byinshi birimo n'imyaka bari barahinze ngo ibi ntibyabaye impamvu ibunamura mu mirima iyo bahinze mu bwishingizi noneho leta yabona ngo ubuhinzi butanga icyizere cy'ejo hazaza ni ubuhinzi bukozwe neza kandi bwishinganishije nubwo hari n'abagaragaza ko badasobanukiwe neza gahunda yo kugushinganisha tabugiyemo nawe ubuhombye ibihingwa byacu turabyishinganisha kugira ngo biramutse byangiritse kubera mu bwishingizi leta ikareba ko nto byapfuye asigaye kugira icyo tumarira ubwishingizi mu buhinzi oya ntabwo tubisobanukiwe shinganisha imyaka urabona ni igikorwa cyiza cyiza cyabyo nuko nk'igihe yangiritse urumva yuko ufite icyo wafashwaho ntabwo wasa n'utarashinganishije kuko wayishinganishije nyine iyo yangiritse aba nariyo mpamvu nyine igeze kugira ngo bwa bwishingizi bukore umurimo wabwo iyi gahunda yo gushinganisha ubuhinzi n'ubworozi imaze umwaka n'amezi atanu itangiye ku mugaragaro umuyobozi w'akarere ka Nyabihu madame Mukandayisenga Antoinette avuga ko nyuma y'ibiza byashegesha aka karere bikangiza byinshi ntibisige n'imyaka abaturage bari barahinze bisa n'ibyatanze isomo abo baturage bakaba bamaze kubimenya mu karere ka Nyabihu icyo gikorwa cyo gushinganisha ubuhinzi hari navuga yuko ahenshi barakizi kubera yuko noneho na nyuma yuko cyagiye duhuye n'ikibazo cya kibiza habayeho n'igihe cyo kujya kuganiriza abaturage mu bice bimwe na bimwe kandi hari aho bagendaga babyumva cyane yuko bari bamaze kubona igihombo bagize ngo no kuba hari abatarasobanukirwa n'iyi gahunda muri aka karere ubuyobozi bwakuburavuga ko bugiye gushyira imbaraga mu kubibamenyesha binyuze mu bukangurambaga butanga ubwo icyabaho wenda kuri abo ngabo bavuga yuko batari babyumva kugira ngo ubwo nacyo turi bucyongeremo bagishyiremo imbaraga muri mesaje zose batanga bagiye bagerageza gutangamo iyo mesaje kuva gahunda y'ubwishingizi mu buhinzi n'ubworozi yatangira mu Rwanda abarenga 56,000 bamaze kuyitabira ku buso busaga hegitari 10,000 iyi gahunda yashyizweho na Leta y'u Rwanda Leta yunganira umuhinzi ku kigero cya 40% ku kiguzi cy'ubwishingizi naho umuhinzi akishyurira 60% Emmanuel Bizimana Isango Star Inyabihu.